Arabuza amakanisa, amadini kubaho uko ashatse, we bikaba ikibazo. Ariko ntabwo ari cyo bareba, nta nubwo bisa n'ibyabo nabanje kuvuga by'abafite uko bameze, kuko byo bihari kubera izindi mpamvu. Ndetse muri ibyo bihugu bafite n'ikibarinda ingaruka mbi muri ako kajagari, ariko wowe ntacyo ufite, kandi barabizi ko ntacyo ufite. Ni ukuvuga ngo ubwo udafite ikikurinda ka kajagari bagushyizemo, n'ako kajagari nta n'icyo kakuzanira, anyway ntacyo kaguha. Niho nabarije ngo ariko ubundi ayo makiliziya 700 mwagiye gufunga hakorerwamo iki? Hatangirwamo amazi? Nicyo nabarije ngo ni za boreholes ziri aho, ni iki? Ni amaduka, ni amafactory afite icyo akora, ni inganda? Ashwi, ntacyo biguha, ariko ugomba kuba ubifite. Nta n'ubwo ufite ikikurinda ingaruka mbi zabyo, ariko isi igomba kukubwira ngo ariko komeza ubifite, nujya kubihungabanya turavuga ko nta burenganzira abantu b'aho ngaho bagira. Rero ako kajagari kaba ahantu h'ubwoko bubiri navuze: kaba mu bakire bitagize icyo bibatwara, ndetse barenzwe bageraho bakavuga bati: "Ariko dushigaje gukora iki? Ibintu byose ko twabigezeho, hari za tekinoloji ko dufite izihambaye, dukomeza dutera imbere, ibyo turabifite, ibindi." Bageraho bakarengwa, bakabwira n'abantu bati: "Nimujye no mu bindi. Yes. Nimujye no mu bindi, mwikorere ibyo mushaka." Hari ibyo nari ngiye kuvuga ndabitinye kuko ntashaka kumvikana nabi. Bararengwa, barangiza bakabwira abantu badasanzwe bagirana, bashakana, bati: "N'ibyo nabyo nimukomeze." Ni nko kuvuga ngo dushigaje iki? Ibintu byose ko twabigezeho, ko twabikoze, ni ibi byo tubisigiye iki? Barangiza rimwe na rimwe nabo bakabyirukansa, bakabikuzanira ngo: "Ariko nawe niko ugomba kumera." Rero ndashaka kubaza: umuco wacu ubaye uwuhe? Twahisemo uwuhe, cyangwa ntabwo turagera igihe cyo guhitamo? Ikibazo ni iki. Reka mbigarure ku cyatuzanye hano cy'ingenzi. Ni itotezwa ry'itorero. Abakristo bari bugiye gusenga ugasanga insengero zifunze, baraza gukora iki? Kuko byanze byemeye hari imbehe Oya, zubitswe. Bo, reka nanjye yewe nashyireho akanjye. Uwafunze insengero nawe mubwire ko, reka nkubwize ukuri, n'aha mu Rwanda amasengesho twasengaga muri 94 na 5 na 6 na 7 n'8, dusengera igihugu, dusengera intambara y'abacengezi, dusengera n'abayobozi, twarabatumiraga bose bakitabira. Ariko ubu ngubu usanga abantu ibyo bintu by'Imana, ibyo bintu by'Imana muvuga, Turi busy. Hari abantu twari hamwe bavuga ngo: "Ariko iyo Mana muvuga ngo yatabaye u Rwanda," ngo na leta nayo ni uriya ibirimo kuducira amarenga, bazagera aho ngaho. Cyo nkundira perezida wacu, buri ejo bundi nabyumva, wenda umunsi wo kurahira azavuga ati: "Mwe mudohoreye Abanyarwanda basenga Imana." Simbizi ko bizagenda, ariko nzi neza yuko natwe tuvuye mu burangare. Ariko ubundi reka nkubwire, hariya aho kameme, reka tujye twemeranya ko hari igihe ntabwo abantu bakora ibintu bishobora gutuma abantu bagira umunabi ku buyobozi kubera ibintu navuga ngo byo by'igitugu. Reka niba utinya kubivuga, hagombye kubamo, erega bariya baturage. Iyo ufunze urusengero, hari umuntu uba uhemukiye. Ushobora kuba utizera Imana, ariko uriya muntu wizera Imana nawe akeneye yuko umutwara neza, kuko ntabwo bose bafata ibyemezo. Umuntu umwe warangaye ntabwo agomba guhemukira abandi igihumbi. Ibyo rero ntabwo nibwira, ariko biriya ntabwo ugiye mbishyigikiye rwose. Ntabwo ubundi ufata ikintu kiri bwaffecte abantu benshi ngo ugikore brutalement, usange mu karere kamwe bafunze insengero 180, kuko iyo ufunze insengero 180, ubwo ndabara moyenne y'abantu bagera ku bihumbi wenda 90 bababaye. Kubabaza abantu 90,000 ngo nuko ngo ni Mu karere nabwo. Urimo uradefenda iki? Inyungu ufite muri iki kintu zituma ushobora kubabaza abaturage bangana batyo zitwa ngo iki? Ngo gusa ngo utwawe, ngo ni amategeko, ngo agomba kubahirizwa, ariko itegeko ryishyirirwaho abantu. N'uwabimbaza nabishyira ku mugaragaro nawe. No yewe, hari ibintu bimwe dukora kubera ko dufite imbaraga za leta, dufite imbaraga z'amategeko, ariko ntabwo kuba ufite imbaraga z'amategeko niba guhesha uburenganzira bwo guhutaza. Uriya perezida wacu azi kureberera abaturage. Ejo bundi kiriya azakibonera umuti byoroshye gutyo. Reka nkubwire, Pavi, nkubwize ukuri, niba niha ukabona banishya amezi 2 atarakibonera umuti, nzamenya ko iyi manda ubwo ngubwo hari ibintu byinshi byahindutse.